Yesu ashimwe cyane, Imana ishimwe kubw'abaririmbyi, Imana ibaha umugisha cyane, ikiganza cy'Imana kucyohereza kikatubohora. Shuti bavandimwe, itorero, muryango wa Kristo, turi imbere y'Imana, turi mu bihe byo kwinjira mu buzima bwo kubohoka. Turi mu bihe byo guhindurirwa amateka. Turi mu bihe bidasanzwe. Nta muntu ukwiye kurangara. Ari mu muryango wawe, ari mu buzima bwawe, mu cyiciro cyose turimo. Turi mu bihe byo kuva ahantu no kujya ahandi. Turi mu bihe byo kwimuka, uramenye udatakara. Reka nifashishe iki gice twasomye cya gatanu. Umushumba yaraye ayisobanuye neza, numva ndafashijwe cyane. Ijambo ry'Imana ryatubwiye uburyo Aroni na Mose bumvishije ijwi ry'Imana rirababwira ngo iki ni igihe cyo kujya gutamba ibitambo, byo gutambira Imana ibitambo. Mubwire Farawo abarekure ubwoko bw'Imana bugende. Iyo igihe kigeze cyo gutamba ibitambo, Farawo nawe abaraho hafi. Yesu ashimwe. Nabwiwe yuko igihe iyo kigeze, Imana igira abagaragu bayikoresha. Iyo igihe kigeze, nk'uko Imana yakoresheje Mose na Aroni ngo babwire Farawo arekure ubwoko bw'Imana bujye gutamba ibitambo, arekure buve mu cyiciro cy'uburetwa bwinjira mu kindi cyiciro, mu yindi dimension yo gukorera Imana, y'amaso yabo guheza ko igihe kirangiye, igihe cyo gukorera Farawo kirangiye, igihe cy'uburetwa kirangiye. Igihe kigeze, Imana igira abantu ituma, Imana igira ibabwira. Ndashima Imana ko dufite umushumba, ndashima Imana ko dufite abashumba bashobora kumva ijwi ry'Imana bakamenya ko igihe kirangiye cyo kuva mu buretwa, cyo kuva mu gahinda, cyo kuva mu mubabaro, cyo kuva mu burwayi, cyo kuva mu bukene, cyo kuzerera, cy'uruzerero, cyo kuva mu bungabangabo. Nicyo gihe nk'iki itorero rya Kristo dukwiye guhagarara no gushikama, tukumva icy'Imana ivuga kandi tugakora icy'Imana ivuga. Ndashaka ko dusenga. Ijambo ry'Imana nuko Aroni na Mose babwira Farawo bati igihe kirageze cyo kurekura ubwoko bw'Imana tukajya gutamba ibitambo. Farawo ngo arinangira, aravuga ngo Uwiteka ninde? Ninde se koko kuri Farawo? Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe, inshuti zanjye. Igihe rero kirageze, ijambo ry'Imana rirambwira ngo nuko Farawo, umushumba yabivuze neza, aravuga ngo igihe kigeze, imibabaro n'imidugararo irikuba. Farawo arabasubiza ati ahubwo uburyo mwabumbaga amatafari n'uburyo babahaga inganagano, uyu munsi nta nubwo muri bubone inganagano, ahubwo mujye gushaka. Mwebwe mwishakire noneho ububabare buri kubishure byire. Shuti yanjye, niba igihe turimo cyo gusenga, niba winjiye muri aya masengesho ukabugeze kuri uyu munsi wa gatandatu, ndimo nifashisha igice cya gatanu twamaze kumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Ndakubwiye ngo shuti yanjye, niba uri kugasega urwaye, eguka gatoya. Niba wacaga mu bukene, noneho n'abana bakaba biyongereye kuburara. Niba wajya kubona amafaranga yo kwishyura inzu ariko noneho bakaba banakubwiye ngo imuka. Niba waburaga school fees z'abana ariko noneho ukajya winginga bakababarira, noneho bakubwiye ngo hindura ishuri jya handi cyangwa ajya gushaka. Niba wari urwaje noneho ukaba wumvisha inkuru ngo wapfushije. Ndashaka kukubwira ngo Farawo ntabwo yishimiye iki cyiciro cyo kuva, iki cyiciro, iki gihe turimo cyo kuvanwa muri Egiputa, cyo kuvanwa mu mibabaro, cyo kuvanwa. Niba hari igihe wabaga uri mu buretwa bw'icyaha cyanze kikamunga umutima wawe, kikamunga ubugingo bwawe, iki ni cyo gihe cyo gufata icyemezo ukava ugahinduka umukristo. Iki ni cyo gihe cyo kuticwa n'ibyaha. Iki ni cyo gihe. Shuti zanjye, ndagira ngo dusengere muri aka kanya. Ndagira ngo dusenge. Hari ijambo
umushumba yakomeze asobanura iki cyanditswe cyamfashije uburyo yagisobanuye yavuze ngo Mose na Aroni bamaze kubwira Farawo amaze kwinangira umutima akajije uburetwa yabakoreshaga aravuga ngo nuko Abisirayeli baragenda bahura na Mose na Aroni baramubwira ngo baravuga ngo none kuki mutumye twicwa kano kageni basubiranamo hari ibihe tunyuramo ukamenya umutware washatse kwateye hari igihe tunyuramo ukamenya famiye turimo noneho bya bindi bikavunduka yavuze ngo hari igihe tunyuramo noneho Imana ishaka kumenya bya bindi ukavundura ibihe tunyuramo kugira ngo Imana ishaka kukurema nawe mbere yo kubona akazi mbere yo kubona urugo mbere yo kubona urubyaro mbere yo kuva mu nzu winjira mu yindi mbere yo kubona ibi byose bifatika Imana ishaka wowe ngo ubanze uhinduke ibyo birimo kuvunduka ibyo ubaza abashumbuti kuki mutuvana kuri iri rwego kuki mutuma twiyiriza kuki mutuma tuburara kuki mutuma kandi itanura ryiyongere kandi uburetwa bikubabaza shuti yanjye ndashaka ngo uyongere gusinga deka umunota umwe nkubwire ngo hari igihe maze gucamo je ukubwira turi kumwe hari igihe cy'uburwayi nanyuzemo gikomeye cyane kandi mvuye no mu gihe cyo gupfusha umuvandimwe nkunda ariko ndakubwiye ngo nakiri ijambo ry'Imana naho nari ndyamye n'abansuraga basangaga mfite bibiliya ijambo ry'Imana mu Baheburayo 4:12 haravuga ngo ijambo ry'Imana n'ubuzima n'inkota y'amujyabiri irakubita igahinguranya igatandukanya neza iby'umutima ikagenzura iby'umutima wibwira n'iby'ubugingo itandukanya ubugingo igatandukanya n'umwuka ijambo ry'Imana rirasesera rigakurayo ndashaka kukubwira ngo hagarara ku cy'Imana irimo kukubwira ubu ngubu reka dusenge egera gasego kawe niba urwaye weguke usenge ubwira Imana ngo uburetwa bw'uburwayi ndabuhaze ubu buretwa injira mu kwizera Imana Imana irimo kutubwira kuva muri Egiputa twinjira muri Kanani irimo kuvugira ijambo nk'itorero ifite ikishaka kutumarira ndizera neza kudazasigara nk'uko umeze komera ushikame naho inganagano bakubwiye ngo genda ujye kuzishakira ihangane nshuti yanjye Imana itubwira ngo turava tujya ni Imana ishobora byose ni Imana ivuga bikavugika ni Imana ihindura ubuzima ni Imana itanga ubugingo ubu ndahagaze ndavuga Kristo wabambwe kuko ubushize umwaka ushize nari mpfuye ntazi n'icyo nzira mwami Imana ndasenga muri uyu mugoroba haguruka dusengane haguruka dusengane uyu munsi haguruka huri haguruka hanurira rugo rwawe haguruka usengera abana bawe haguruka uve mu buretwa bw'uburwayi haguruka uve mu bukene haguruka rekuri cyaha n'urupfu haguruka wavanse reka disappointment zo kuvuga ngo kuki mwami giye mpura nini koko warasenze kuko ku cyumweru waraje uraterana kuko n'umwaka ushize warasenze kuko wariyirije kuki niyiriza bikagenda birya mushumba yabivuze neza ati kuki niyiriza bikagenda birya ni kuki ntange cyacumi bikagenda birya ni kuki abandi babyara simbyare ni kuki ninjira mu masezerano ariko yagusezeranije n'Imana ntabwo ari umuntu senga none ahangaha waba uri mu kazi n'amasaha yo wihaye yo kubana n'Imana imuka mu izina rya Yesu Kristo izera Imana data mu izina rya Yesu Kristo igihe gihe mwami Imana turi mu bihe byo gusenga turi mu bihe byo kuba imbere yawe nasenze nk'itorero rya Omega nasenze n'inshuti z'itorero rya Omega ryinjiye muri aya masengesho turasenga turava muri Egiputa turasenze Farawo arekura mu izina rya Yesu Kristo Farawo arekura abana bacu Farawo arekura itorero Farawo
abayisraheli rekura abana bacunguwe rekura abera b'Imana mu izina rya Yesu Kristo dutambira Imana dutambira Imana nta mugayo dutambira Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo ndahagarika uburetwa bw'indwara ndahagarika uburetwa bw'indwara nabonye Kristo anyiza ejo bundi mu izina rya Yesu shuti zanjye nimesakura mu rupfu shuti zanjye yesakura mu gahinda shuti zanjye yesakura mu mibabaro haguruka usenge mu izina rya Yesu Kristo mwami w'abami Imana ishobora byose turahamagara imbaraga z'umwuka wera turahamagara imbaraga z'umwuka wera zikomeza itorero turahagarika imbaraga z'umwuka wera zikomeza abashumba turahamagara imbaraga z'umwuka wera zikomeza itorero rya Omega turahamagara imbaraga z'umwuka wera zikomeza ababyeyi turahamagara imbaraga z'umwuka wera zo kubyara isezerano igihe cyo kubyara cyageze mu izina rya Yesu Kristo itorero muhaguruke dusenge itorero muhaguruka mwinjire mu cyiciro cy'ibyiringiro mwinjire mu cyiciro cyo gutamba no kwishimira Imana yacu Imana ishobora byose Imana ibakize Imana ikize indwara zose mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo ndatesha nirukana imbaraga z'umwijima mu rugo rwawe nirukana imbaraga z'umwijima ku bana bawe nirukana imbaraga z'umwijima ku muryango ushaka gutandukana nirukana imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu igicuku cy'ubukene igicuku cy'ubutindi imbaraga z'uburwayi imbaraga z'icyaha mu izina rya Yesu Kristo turafata mpiri izo mbaraga z'icyaha twanze icyaha kimunga itorero twanze icyaha kizinga zingira ku miryango yacu twanze urupfu ku muryango yacu twanze ubukene mu izina rya Yesu Kristo twanze agahinda mu izina rya Yesu twanze iterabwoba ry'umwijima mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mwamone Yesu ashimwe bavandimwe tugiye kwinjira mu mwanya udasanzwe muri aka kanya tugiye kwinjira mu mwanya udasanzwe ni umwanya w'umugisha nk'uko nababwiye ngo ijambo ry'Imana ni ubuzima aho rigera rihindura ubuzima ahatari ubuzima rizana ubuzima ijambo ry'Imana ubundi rigiye kuvugwa nk'uko muzi tujya twakira abakomeye tugahagarara na protokolo zigahagarara n'ikindi cyo ijambo ry'Imana rituma aho ushaka rikagenda rigakubita rigahinguranya rikubika kubaka tugiye kwakira ijambo ry'Imana reka twakira ijambo ry'Imana ni ukuri Yesu abaho umugisha kandi mukomeze mugume mu mwuka wo gusenga no kwizera Imana Imana niyizerwa no kubikora yabitubwiye izabikora Yesu abaho umugisha amen twakira umushumba Sister Harriet arakoze cyane atwinjije mu masengesho meza yongeye gushimangira ibintu byiza Imana yatubwiye ejo ni umunezero kubyumva ni umunezero kugendera mu byo Imana iriho ivugana nawe iriho igenda ikwibutsa mu izina rya Yesu ndabashuhuje rero nanone nejejwe no gusangira namwe ibyo Imana ishyira ku mutima turi mu mwanya mwiza kubohoka turi mu gihe cyo kubohoka hariye tarabitwibukije turi mu gihe cyo kugira ngo tumenye neza kwaho turi tugomba kuhava abarundi ngo babyita kuvayo kuva mu gutsikamirwa kuva mu bubata kuva mu buretwa bw'ikintu cyose ubona cyakugize imbata yacyo turi mu gihe cyo kubyanga mu izina rya Yesu Imana nayo irahagaze kugira ngo itwimure kuko niyo yenspire y'amasengesho niyo ishaka ngo wizere mwimukane ntabwo igusaba guhinga umurima nta nubwo igusaba kuzana igitebo cyuzuye amafaranga iragusaba gusanga wumvire ijambo ryayo Imana nziza ndagushimiye umwanya nk'uyu nguyu
ngo icyubahiro cyinshi cyane ndagushima mana yacu ngushimira uburyo uyobora intambwe z'abakiranutse ngushimira uburyo watuyoboye mu masengesho ngushimira uburyo wayise aho igitabo cyo kuva ngushimira ibyo ushaka gukora ngushimira ibyo warangije gutekereza gukora ngushimira ibyo watangiye kwemeza mwene data kugiye kumukorera ndagushimira kwizera warangije gutereka mu bantu ubemeza neza ngo iki ni igihe kandi bagiye kwimuka humugisha ijambo ryawe uryeze uryagure urihumekeremo mwami ugira ubugeraho ugira uhindurira ubuzima mu izina ryawe rigera nsabye nizeye amen imana yacu ishimwe igice cya gatandatu mu magambo magufi igice cya gatandatu cyangwa umunsi wa gatandatu aho tugeze kiravuga ngo ese wakwemerera imana ikakubohora kuko mukuri nidusoma uraza kumva harimo dute harimo ko nawe imana ishaka kubohora nawe imana yarangije kwitegura kubohora yarangije kukuvana aho hantu maze igihe wicaye icyo kibazo wicayemo ubwo buzima watinzemo yiteguye kukuhakuvana ariko nusoma igice cya gatandatu tugiye gusoma uraza gusanga hari resistance itari resistance ya farao noneho gusa itari resistance ya satani gusa ahubwo nawe ubwawe none ikibazo kiri iki ngo ese wakwemerera imana kukubohora ese urabyemeye banza mu mutima ho wicaye uvuga uti mwami nkiza kutizera mfasha nkwizere nemere ko uriho ushaka kumbohora no kunyimura rero iri jambo ko tuzarisoma uzamenya ibikwiriye gukorwa ariko imana yo mwijuru yararangije kukwimura yararangije kukubohora yararangije atwa nahawe ho kubyizera gatandatu duhere ku murongo waho wa mbere turaza kugeza kuri 14 niba ntibeshya kubera ko ibikurikira n'ahantu hari amazina ndaza kongera nsimbuke nge hasi turabibona Uwiteka abwira Mose ati uhereye none uzabona ibyo nzagirira farao duhagarare gato Uwiteka arakubwira ngo uhereye uyu munsi uhereye no tekereza ko Uwiteka ariko akubwira mwene dati yo twizera ijambo ry'Imana ntabwo tujya mu mibare muri logique mu bintu dushushanya twibaza no rirandeba rirakureba Uwiteka arakubwira ati uhereye none ugiye kubona ibintu nkorera farao ugiye kubona ibintu ngiye gukorera satani wari warakugize aricyo nibyo yakoresheje byose ryandike ryizere rigira isezerano rya ngo guhera uyu munsi azabarekura bagende abyemejwe n'amaboko menshi kandi no kwirukana azabirukana mu gihugu cye kubwayo maboko urumva kuri we nta nubwo ari kubarekura azabirukana nacyo bitwaye nabirukane ariko itegeko ry'ijuru peu importe uburyo uri busohokeye ariko ari ku itegeko ry'ijuru kabiri imana ibwira Mose iti ndi Uwiteka rero kandi nabonekeye Aburahamu na Isaka na Yakobo basogokuruza bawe nitwa Imana ishobora byose mbabarira ugira ahantu wandika ijambo ko Imana ishobora byose ukabike no mu nzozi no mu bitekerezo uri muri taxi uri kuri moto uri n'amaguru ujye uvuga ngo uzi ko ndi umwana w'Imana ishobora byose ndasubiramo nitwa Imana ishobora byose ariko sinabimenyesha ntabwo nababwiye gutyo nitwa iryo zina Uwiteka sinigeze mbabwira ko ndi Uwiteka naberetse ko nshobora byose ariko Uwiteka ni wowe ndi bwiye ubu Mose nibishyashya ndabikubwiye kane kandi nakomeje isezerano ryanjye nabo ko nzabaha igihugu cy'Ikanani igihugu cy'ubusuhuke bwabo basuhukiyemo nararikomeje kandi numvise umuniho w'Abayisraheli abanyegiputa bazitiriye mu buretwa nibuka isezerano ryanjye isezerano rikuriho kubw'amaraso ya Yesu nuko rero bwira Abisirayeli yuko ndi Uwiteka nta kindi ngutumye vuga ngo ndi Uwiteka mporaho ntaho njya sinimuka ndi Uwiteka mporaho nduhoraho kandi nzabatura dore ibyo nzabakorera nzabatura imitwaro abanyegiputa babakorera ku bitugu mbakure mu buretwa babakoresha n'amaboko yabo mbacunguza ukuboko kurambutse n'ibihano bikomeye uca akarongo ku bihano bikomeye ndaza kuhagaruka kandi nzabazana mu bwoko bwanjye bwite
nanjye mbabera Imana niho muzamenya ko ndi Uwiteka kuko ubu ntimuramenya ko ndi Uwiteka ndiho ndababwira ndiho ndabinginga ndiho ndagerageza ntimurabyemera ko ndi Uwiteka ariko icyo gihe muzamenya uwo ndiwe ndi Uwiteka Imana yanyu ibatuye imitwaro abanyegiputa babakorera ikabakura muri bo kandi nzabajyana mu gihugu namanikiye ukuboko yuko nzaha Aburahamu na Isaka na Yakobo nzakibaha kuba ibiragwa byanyu ndi Uwiteka ngo namanitse akaboko ndahira ibaza Uwiteka aravuga aterega nararahiye sinzabisubiraho icyenda Mose abwira Abisirayeli ibyo maze babuzwa kumwumvira n'umubabaro wo mu mitima yabo utewe n'uburetwa bw'agahato iki cyanditswe kibike ndaza kukigarukaho Uwiteka abwira Mose ati jya kwa Farawo umwami wa Egiputa umubwire akundira Abisirayeli bave mu gihugu cye Mose avugira imbere y'Uwiteka ati dore Abisirayeli ntibanyumviye none Farawo aranyumvira ati na urabizi iminwa yanjye yanduye nk'umubiri utakebwe 13 Uwiteka abwira Mose na Rone abatuma ku Bisirayeli no kuri Farawo umwami wa Egiputa ngo bakure Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa abo nibo batware bamazu reka tugarukiraho dusimbuke ariya namazina ndaza kugira icyo nyababwiraho tuze kuri 26 abo nibo Aroni na Mose babandi Uwiteka yabwiye ati mukuru abayisraeli mu gihugu cya Egiputa uko imitwe yabo iri abo nibo babwiye Farawo umwami wa Egiputa ngo bakure abayisraeli muri Egiputa abo nibo Mose na Aroni babandi ku munsi Uwiteka yabwiriyeho Mose mu gihugu cya Egiputa komeza yaramubwiye ati ndi Uwiteka bwira Farawo umwami wa Egiputa icyo nkubwira cyose Mose avugira imbere y'Uwiteka ati dore iminwa yanjye yanduye nk'umubiri utakebwe Farawo yanyumvira ati Imana data wa twese iguha umugisha mwene data nakubwiye ngo ishapitre titre yayo niyi urumva ushobora kwemerera Imana ikakubohora emerera Imana kandi niba wumva biriho bivuna uvuga uti nkiza kutizera kuko wahagurukiye kumbohora wahagurukiye kunyimura wahagurukiye kumvana mu buretwa Yesu ashimwe hari umugari rero nigeze kumva reka ngutangirireho ngo hari indogobe bahekesheje imitwaro iremereye iragenda irihanganira hanyanyaza n'imitwaro yayo irihangana indogobe iragiye igeze imbere iratsikira gato itsikiye mu guhirima umutwaro wari uremereye kuruta indogobe ubwayo umutwaro wari uremereye kuruta indogobe ni ukuvuga iki indogobe iguye hasi kugira ngo yibyutse ibyutse kane na wa mutwaro ntabwo byari byoroshye noneho icyabaye niki nuko ngo uko indogobe bajyaga kuyifasha ngo yeguke na ya mitwaro indogobe yasazaga imigeri igasaza imigeri abayifasha bakabura uko bayifasha kuzageza igihe umuntu umwe w'umunyabwenge ansage yavuze ati nimuyireke yigaragure nimuyireke ninanirwe ikikoreye n'uwo mutwaro inigaragura iraza kugwa gacuho icoke ihagarare noneho icyo gihe inaniwe itagisaza imigeri turaza kuyifata neza ihagarare Imana idufashe cyane Iyo nkuru ivuga iki bene data iyo nkuru nayibonye mu buzima bwanjye mu buzima bw'abantu kenshi cyane igihe cyose tugishaka kwirwanirira tutareka ngo Imana igutabare utemera ngo Imana izi gufashe uwo mutwaro mwagwanye hasi none utakibasha kwikorera usaza imigeri ushaka kwitabara Imana iravuga ngo reka mbe ndetse kugeza igihe aruha reka ruhi mwene data hari igihe dutuma Imana ikureka ngo igihe ugishaka ukirwanirira ikavuga iti reka naza kuruha araza kuvuga ngo urabizi ari jyewe indogobe ari nibyo mpetse byose biri hasi kandi ndarushye nagirwa n'uwaza akabanza akankiza uyu mutwaro yarangiza nanjye ubwanjye akanyegura akanshyira mu nzira nuko nguko byaje kugenda Imana idufashe cyane mwene data Mose aravuga iki Mose Uwiteka muhaye isezerano ryiza cyane ati mbwirira Abisirayeli yuko jyewe ubwanjye ndaje
ndaje kubakiza mbese azanye message ndaje kubakiza kandi ndabakiza ndabakiza imitwaro ndabakiza imirimo y'amaboko y'agahato ndaje mbakize mbavane muri kiriya gihugu cya farao kandi azabarekura rwose urumva isezerano fata isezerano mwene data amuhaye isezerano amubwiye karati nuko bimeze imana igitubwira ibintu bitari bizaba ikatubwira ngo urabizi ubu ngubu turagendanye imbere hazabiri bizagenda bityo bizagenda ubuhanuzi cyangwa amasezerano ni ibintu imana ikoresha kugira ngo ikuremo umutima w'ibyo uzabona hanyuma kugira ngo igufashe kumenya ngo ntibicitse humura hari ibintu ushobora kubona ariko humura dore iherezo dore aho nkujyana ni heza cya gihugu narahiye so basogokuruza ko nzabaha nzakibaha niho mbajyanye nduwiteka simpinduka gyewe ndacyakomeje isezerano nabagiriye mwene data tukiraho twinjiye muri Yesu ndagira ngo nkubwire buryo ubundi Mose asobanura umukiza ni Yesu Egiputa ni kera turi abanyabyaha noneho natwe yatanze Egiputa ho incungu kugira ngo adukize Yesu Kristo yaraducunguye ariko ndagira ngo nkwibutse ko Yesu n'uyu munsi iyo twihannye ibyaha byacu dusubira nkobinio nawe amaraso yaratweza n'uyu munsi hari nibyo wakoze nibi amaraso ya Yesu aratweza Yesu ashimwe cyane Yesu rero uyu munsi niyo mpamvu n'uyu munsi niba twaranakijijwe tugisaba kugira ngo twongere dusubire muri gakondo yacu tugende urugendo dusubira muri gakondo Imana irabishaka nicyo gishushanye Imana yabwiye Mose iti ndabishaka ndabajyana ndagira ngo nkubwire wambaba ari ukizera ku Imana iyo yarangije kwemeza kwigutwaye byizere inshuti urahimuka aho hantu farao n'abambari be n'abadayimoni n'abazimu n'ibyo yakoresheje byose hari iyindi nkuru nziza ngo fitiye uwiteka abwira Mose iri jambo nawe nkubwira ngo kandi je vais juger ababagize batyo ababakoze ibyo nzabacira urubanza Yesu ashimwe cyane nzabajije ndashaka kukubwira iki kintu ntabwo Imana yikontanta gusa kuza ngo ikuvaneho uburetwa ntabwo Imana ikishaka ari kugira ngo imitwaro yawe iyikize Imana ifite ikindi kintu ikora uzi kucira urubanza ibyakuneshaga ejo niyo mpamvu ijambo ryayo ritubwira ngo muzakandamiza babakandamije muzakandamiza ibyabakandamije niyo mpamvu iyo dusenga muri zaburi tuvuga ngo rwana n'ibiturwanya Imana ihagurukira ngo tuzakandagira ibyadukandagiye icyagukandagiye ejo ukivuga hejuru Yesaya yabivuze neza yavuze verse nyinshi cyane zerekana ukuntu ikintu cyari kiguhetamishije ejo icyagucunagazaga ejo uyu munsi ukirebuka kimoka nawe ntabwo Imana ishaka kugukiza ngo igutambutse gusa ni Imana ituma uhagarara ugahindukira ukareba ku Rwanda ukavuga uti biriya nibyo byari byarangize kuriya ndabikwifuriza mwene data kureba ibintu byagukandagiye kubirebesha nawe amaso yawe ukabona uko Imana ibigenje Yesu ashimwe niyo mpamvu ejo wundi nababwiye ngo iyo Satani yakoresheje abantu iyo ibintu bikubabaje birimo abantu iyo bigukandamije birimo abana b'abantu ntabwo wemerewe kwihorera ntabwo wemerewe kubanga ntabwo wemerewe ariko ikintu ngusezeranije kiri mu ijambo ry'Imana icyo Imana yavugaga ngo jijoma none se abanyagiputa ntibaje kubibona neza kubona neza ukuntu Isirayeli ifite Imana kubona neza ntabwo Imana ari Imana ikora bucece ikora mu bintu byo gufefeka oya izi yaranja ubabarira ubabarira wihanganira ibyo wihanganira ugirire neza wakugire na ariko izi yaranja yerekane neza ngo dore uriya ndamukunda ngo dore ndamukunda mukijije indwara dore ndamukunda muhaya akazi bari barakamwimye dore ndamukunda murindiye urugo dore ndamukunda murindiye abana dore ndamukunda murindiye xy ndamukunda dore noneho babandi bagupangiye bibi imana ishatse kuvuga ngo izi yaranja ibibereke izi yaranja ibyo bintu ntabwo ari ibintu by'ubugome bw'abantu oya hari igihe tugira ngo ni ibintu by'ubugome bw'abantu ngo abantu bifuriza abandi nabi ngo bakora amasengesho bakayakora ngo batongera ngo bavuga rekada Imana yaravuze ngo nzabasohora ngo mbavane kuri uwo wabakandamije abo babashakiye ibibi kandi muri abana b'isezerano nzabereka nzabatabara kandi nimara kubatabara nzakora jijoma nzabacira urubanza niyo mpamvu mwene data nyiraho nkubwire
ntukabe mu nama mbi, ntukabe mu bikorwa bibi, ntukabe mu kintu kibi, kuko byanze bikunze ukandamiza uwo uwuhemukira ubishaka, uwo wima ikintu ubishaka ubigendereye, uwutuka ucunira ingoni ugira itonde adataka Imana ikaza, itonde adatabaza Imana, itonde ataza kurira Imana ikamanuka. Ndakubwira ntabwo bizakubera amahoro, ntabwo byakubera amahoro, ariko twebwe kuko turi abana b'Imana bijye bigusanga wari yujuje n'Imana, bijye bigusanga warasabye imbabazi kandi buri gihe ujye ugenda utunganye. Icyo nicyo byavugaga kujija Egypte, gucira urubanza Egypte. Rero mwene data, ntabwo ari ibintu by'ubugome, ntabwo ari ibintu by'abagome. Imana ubwayo iyije kudutabara icira urubanza ibyadukandamije. Ntuzavuge ngo nabazimu gusa, ntuzavuge ngo nabadayimoni. No, ahangaha abana b'Imana, abana b'abantu bakizwa no gusaba imbabazi, bakizwa no gupfukama bakarokonesa ikibi bakoze. Uriya naramwibye, uyu namukoreye ibi, bagapfukama. Niyo mpamvu n'ubu uri husenga, wisenga amasengesho arega, nk'uko mu gice cya gatanu twabonye ahantu Satani yaje abantu bararega. No, wikora amasengesho arega gusa, dore uyu yangiza cya uriya yagombaga ibi. Oya, ihane, ikebuke nawe, ubanira utabantu wowe ku giti cyawe. Apa ni iby'abantu baguhimbira cyangwa ibyo bagutunga urutoki? Oya, wowe ubanira utabantu. Uwo mugabo ukubabaje, uwo mugore ukubabaje, aho hantu ubabaye, ibyo bintu byagukandamije, niba biri mu abantu, wowe ubabanira ute mukuri ku mutima wawe? Kuko Imana nutaka ikamanuka ikaza guca urubanza. Ndakubwiza ukuri, nawe Imana ni juste, ntabwo irobanura ku butoni, ntabwo igera ku bantu ngo bafite amatitre runaka, abandi ngo nabana ni abanyabyaha, ngo ariko ababyeyi ntibagira ibyaha, ngo abapastori ntibakosa, ngo urabona ngo abayobozi bakomeye ntibakosa, ngo hakosa abahinzi n'aborozi. Oya, Imana siyo. Bibiliya iratubwira ngo ntikora exception de personne, ntirobanura. Uburyo tugenda buri imbere yayo, uburyo twitwara buri imbere yayo. Niyo mpamvu burya buri munsi mwene data uri mu masengesho, jya wiyeza, jya uryama wiyejeje, ugenzure umunsi wawe. Nabanye nte n'abantu? Ese nagenze mu kuri k'umutima? Ese ukuri k'umutima wanjye kumbwira ibibi nabibonye yuko ukuri k'umutima kuriho kumbwira, nubwo ari ukuri ariko bimeze nabibonye ko atari byiza? Ese nabadutse nshyira mu bikorwa ibintu Imana itambwiye kandi biri bibi biri bugwe n'ababandi? Rero uri muri aya masengesho, ntugire ngo Imana irarenzaho. Oya, abantu turenzaho kuko tutazi imbere mu muntu, abantu turenzaho tugakomeza kuko tutazi ibiri ndani mu bantu. Ariko Imana yirazi kandeba imbere, ikagenzura, ikamenya ibyo ngambirira, ikamenya ibyo ugambirira, ikabijija. Iyo rero tuvuze ngo Imana iza gucira urubanza Egiputa, itonde. Natwe ubwacu hari igihe muri iyi si dukora imirimo nk'iy'Abanyegiputa, tukitwara nk'Abanyegiputa. Noneho umukiranutsi umukene yataka. Iyo bavuga umukene muri Bibiliya ntibavuga umukene w'ibintu, ni ukuvuga le pauvre, ubabaye. Yataka Imana yaza gutabara bene uwutaka. Itonde nawe utaba ubirimo mwene data, uri usenga rero usaba ubutabazi. Wibuke ko nawe Imana igenzura ukubanira abandi, Imana iri kukureba wowe ubanira utabandi. Uhereye i Yerusalemu hawe ubanira utabandi, ubahuti ubaha Imana. Ngiki cyo bivuga ngo nzabakiza na mombra etendu, ukuboko kwanjye kurambuye gukomeye, hanyuma nindangiza nzajija. Imana igukiza, igusohora, icira urubanza ibyari byaragukandamije. Rero jyubabarira, jyusenga bitabamwe abantu, bitabamo abantu. Mujye mwibuka ukuntu Farawo yaciyeho, mwongere mwibuka ukuntu Herodi yaciyeho. Nta muntu witambika imbere y'umugambi w'Imana ngo bimubere amahoro. Nta muntu, birashoboka ko Imana ibyo ishobora kukubwira, ushobora gusanga waratambamiye umugambi w'Imana izuba riva. Imana ntabwo ishobora kuza ngo ikujije, izakubwira itahangaha niwakoze neza. Yesu ashimwe cyane. Icyo nicyo bivuga. Nagomba kujya gusobanura kugira ngo mu gusenga twe gusaba gusa tujye tunikebuka,
tujye twikebuka twemerera Imana kuzenguruka ubuzima bwacu guhera mu gitondo kugeza mu kindi gitondo kugira ngo tube tuboneye mu maso yisumba byose ngo ngende Imana ishobora byose ngo basogokuru bawe nababwiye gutyo iryo zina ngo ariko ubundi uwiteka ndakubwiye mporaho ninjye ukubwiye Mose ajyana rero ubutumwa bene data ajyanye ubutumwa n'amasezerano meza umuntu akaza akakubwira isezerano ryiza ry'Imana ariko umutima ukabandura isi ukananirwa kubyemera verse 9 nababwiye ngo ndayigarukaho ngo bananirwa kwizera ye babawe Mose abwira abisirayeli ibyo maze babuzwa kumwumvira chakarongo ni ryari ujyunanirwa kumvira ijambo ry'Imana bakubwira babuzwa kumwumvira n'umubabaro wo mu mitima yabo utewe n'uburetwa bw'agahato ahantu hambabaje bene data ibaze ukababara ukanyura mu magorwa ukanyura mu bibazo ukaba mu marira ukaba mu gahinda kugeza igihe nta jambo kizera kugeza igihe n'abantu nta n'umuntu kizera kugeza igihe no kubwira ijambo ry'Imana ngo Uwiteka aravuze ngo Imana iravuze ngo Uwiteka iravuze ngo mwibuka abayisiraeli bababwiye ngo ejo igihe nk'iki ngo indengo y'iki ngo izabigura shekeri z'ingizi kubera umubabaro no gusonza igihe kinini ngo ibyo se bizashoboka ngo Uwiteka niyo yafungura amadirishya y'ijuru ibyo bintu kuko bananiwe kwizera Imana iravuga ngo ibyo rero kuko naniwe kubyizera kandi bizakoreka uzabirebesha amaso ariko ntuzabiryaho bene data imukaho hano ndakwinginga umubabaro agahinda reka mbashushanyiriza agahinda n'umubabaro ukuntu bituma amatwa tumva kuba mu kibazo ugakoresha inzira zose ngo ukivemo ukumva wakoze ibibaho byose muri chapitre ya 5 ejo twarabivuze ibintu byose warasenze watanze icyacumi watanze amaturo watanze ibi wakoze ariko ikibazo kiranga kigumaho ariko ndashaka kugira ngo nkubwire uziko kiriya kibazo Uwiteka yari ariho akiriho ubyibuke Uwiteka yari akiriho yari kuri kiriya kibazo Uwiteka yakoreraga en secret mu ibanga hirya yaho batabona Uwiteka uzi ko yari ariho agikoraho ariko kuko ikibusubizo cyari kitarabageraho baratonganaga bari barananiwe rero bene data ndashaka kugusobanurira iyo eta ubamo kugera hano wumva uvuga uti no nakoze ibintu byose nge ndabona ibi bintu bidashoboka noneho ukagera igihe umutima wijimye ukagera igihe washaririye ukagera igihe wabaye mara nka Naomi igihe warushye wananiwe ijambo ryose bavuze ntiwumve ikivuzwe cyose ntiwumve bakakubwira inkuru nziza bakakubwira amasezerano kubera iki kubera ko urugiye kera ruhinyuza intwari wa mugani w'abanyarwanda ariko sibyo iyo tugiye muri Yesu n'urugiye kera rurangira rutsinzwe urutsinze pardon rero ukananirwa kwizera mwene data mu izina rya Yesu Kristo bohoka uyu munsi wi ushaka ko umutwe w'amagambo nakubwiye ngo uremerera Imana ikubohore wikwima Imana uruhare rwawe wirwimana Imana hirya yaho utareba ibiriho ariko ntabwo ikuzaniye kukubwira ngo dore uko mbikora sinzi impamvu urugero rwa Mariya na Marita runjemo uziko Mariya na Marita bashidikanije ko musaza wabo ari bukire ngwingo ndabizi ngo ku munsi wo kuzuka ya makuru yose y'ibyanditswe babaga bavuga ariko waruzi ko Yesu yarazi uko aza kubigenza Yesu yari ari ku kintu suko utabona uko Yesu abikora suko utagiye mu ruganda rw'ukuntu ariho abikora suko atakubwiye ngo ku rwego ngo rwa escalier rwa bare tuvuge 15 ngo urabizi ngo kana ngo ubu ngubu ngeze ku 10 ngo murasigaye 5 nkugezeho suko atabikubwira bivuga ko atari hakora haleluya suko utabireba bivuga ko adakora Mariya na Marita nuko bagize Yesu ntibemeraga yuko afite ikintazi nuko aza kubigenza rero wibuke uko Yesu atinda uko Imana itinda ibifite ukuntu yiremera ubuhamya haleluya ibifite ukuntu yiremera ukuntu icyo kintu kiza exploza kizaba ikintu gikomeye ahubwo urahishiwe rero sigaho gutwarwa na marira bene data ikigeragezo gitinze hari ikintu nabonye mu bantu ikigeragezo gitindanye umuntu kimugira umunyamaganya kimugira umwemera gato kimugira bitter
akaba umuntu ushaririye kimugira umuntu utizera abandi kimugira umuntu ukorana n'ibitekerezo bitabaho kimushyira mu kazu kimuha umwifata utari wo kimuha imvugo zitari zo gishobora no kumuha kudepansa cyangwa gukoresha amafaranga nabi kubera ko ntabwo ibitekerezo bye biri mu murongo mu izina rya Yesu ubohoka wanyu mwene data aba bantu bananirwa kumva rero uhave uyu munsi pari yawe Yesu ariho arakora ibye imana yiteguye yarangije kukubohora ariko sigaho utaza gutinzwa nuko wowe ubwa wona niwe kumva amagambo y'Imana amagambo y'Imana nyurahe iyi Imana igutumaho ese koresha abahanuzi gusa yes umuhanuzi numwe mwashora kuza gukonfirima ikimana yakubwiye ariko uko wasomye bibilia wakwizeye ibirimo uko ariyo mpamvu Imana yaduhaye aho duhera izere ko bivugwa kuri Egiputa ibivugwa kuri Mose ibivugwa n'ibyawe Yesu ashimwe cyane izere izere wishaka kugerageza Imana wishaka kugerageza Imana ngo nintabona ntyasi nizero ubusigiye nabere muri imibabaro ngo bananirwa kumva kubera imibabaro nyinshi cyane Mose arangije aravuga ati kandi ndemeye noneho ndagiye ariko ubu wiboneye ukuntu abayisraeli bangize none urashaka kuvuga ko farao ari bunyumve agaruye cya kibazo uwiteka yakemuye kera mbabarira unyumve uzi ko yagaruye ikibazo cy'iminwa uzi ko yagaruye ikibazo cya speech ye uzi ko yagaruye ikibazo cyo kutavuga kwe ariko Imana irihangana itinda kurakara ni nyembabaza arabigarura di arabigarura uzi ko iyo twihebye twananiwe kwizera tujya tugarura inkuru Imana yarangije gufixa ngurabona na kera na kare iby'umunwa wanjye n'uburyo mvuga na urabize none ubu abayisraeli bene wacu bananiwe kunyumva hariya ubwo urumva inama umuntu yigira ariko navuze ngo urumva uri bwemere Imana ikubohore wizana inkuru zishaje wizana ibintu Imana yarangije kukubwira ngo ikinda gikemuye ngo niki narakirangije nibi ngibi wizana ibintu kandi ufite ibihamya uzi neza ko Imana yakwemeje neza ngo ndashoboye ni Imana ishobora Dios mwene data twarangirije rero ahantu dusoma ahantu habaye amazina y'abantu uziko buri ari amazina imbere muzayumva gyutinye izina riza muri bibiliya Kora Nadabu Abihu Eliyezeri Fineyasi bari abantu bose imbere muzababona Yesu ashimwe cyane bari bose imbere muzagenda mubabona na amazina y'abantu koko bagombaga kugendana n'abari ariko ndagira ngo nkubwire sinzi buriya structure ya omega uko dukoze haba elders council hakaza abadiakoni hakaza abayobozi baza HBF hakaza abakuru ba department ukuntu iyo hierarchy koze muziko mwijuru babizi muziko mwijuru ba respect uburyo twashyizeho ibintu mwijuru barabizi aba bantu rabavuga ngo abakuru ngo dora abakuru bajyanye na Mose na Aroni ngo dora amazina yabo ngo dore baraba ngo dore n'imiryango yabo ndagira ngo nkubwire ntugakora ahantu hariho hose ngo bakugire chef wa section quelque part aho ukora ngo wumvuga ngo babuze uko bagira barahanteretse ngo rekada uhari kuko Imana ibizi kuhari ahubwo ibaze kucyuhari ahubwo ibaze uhari kugira ngo ukore ibiki so ntabwo rero uringwiza murongo ntabwo uri umuntu wagiye parazari uhari kugira ngo utunganye ibyaho hano byagombaga kurangiza rero Imana hano iratubwira iki Mose ni umuntu washidikanije Imana Mose yashidikanyaga Imana Mose yashidikanyije Imana ndagira ngo nkubwire mwene data uyu munsi tugiye gusenga sigaho gushidikanya Imana birayibabaza iyo buze kwizera birayibabaza iyo kuzana isezerano ntingiye kukuvana mu buretwa ngiye kukuvana mu bubata kandi nza kujyana mu mahoro nza kujyana mu gihe cy'amahoro ngiye kukwinjiza mu gihe cy'amahoro urinde ukubihakana urinde ukuyakana hindura uyu munsi tugiye gusenga dusengera icyo kintu kandi Mose yatinyaga nyina abantu ijambo ry'Imana ravuga ngo gutinya abantu kugusha mu mutego ariko wiringira uwiteka azabaho iteka ryose ntugatinya abantu Mose yavugaga ibya farao farao ategekwa n'Imana akazana ibyo kuvuga kwe uwiteka arangije kumubwira ati ari umunwa ari amatwi uburagi gupfa amatwi ni jyewe niki kintu ufite si uyu munsi Imana itazi ntugatinya abantu rero ntugatinye n'abantu burya abantu batinya abantu bagwa mu mutego koko niko proverbe yavuze
umuntu utinya abantu agwa mu mutego ndagusabira kutagwa mu mutego kuko ushobora gukora kubanezeza kandi niba uyibonaho icyaha defwa cyangwa intege nke zo gutinya abantu jyubaho mu bukiranutsi jyubaho uri nyangamugayo ibyo ukoraho abantu batareba abari byo ukora bakureba burya ntuzatinya abantu kuko uzumva umutima ntacyo gushinja kandi nta rubanza ufite kuko ibiri aho hirya nibiri ahagaragara nibimwe nibutinya abantu umwami Yesu Kristo duhana umugisha tugiye gusenga ndasengera iki ngiki kimwe ne data ndasengera yuko wizera Imana Imana yarangije gutegura byose ngo ikwimure yararangije yo yararangije izere izere wiyinaniza uyisaba ibimenyetso uyisaba ko ugomba kubireba wireba kucyubura wireba kubitagenda neza zirikana ibyo Imana yarangije gufixa ibyo yatunganije by'uburagi bwawe n'ibiki byose wowe na ufite ibyawe niba yarabikoze shima ibyo imaze gukora ukomeze uzamuka inde escalier ukomeze ugendana n'Imana kandi Imana nibitinze kuza nuko iriho ikubikira igitangaza gikomeye cyane Imana yacishimwe cyane reka dusenga Imana mwami Imana igira neza ngushimiye umuntu wese wanteza amatwi mana hari ijambo rizamuka muri jyewe mwami natanze urugero rwa yandogobi mana umuntu yatanze urugero rw'ukuntu ni nanirwa nihuza kwitabara reka mwami twe kwitegeza kunanirwa kugira ngo ubone kuza oya mwami wanje icya kabiri mana nsabira bene data nisabira nanjye reka gutinda mu kibazo gutinda mu mubabaro gutinda mu gahinda kubona in situation idahinduka igihe kinini reka bye gutinda ku matwi yacu reka bye kutubuza kwakira ijambo dutumaho reka bye kutubuza kwakira amasezerano meza uri huduha mwami reka uwo mutima wihebye uwo mutima warize uwo mutima wagushakishije ijoro n'amanywa ukaba warutarabona ibisubizo mwami kereko swa icyo umuntu ategereje mubwire ngo ye gutinya mu izina ryawe ryera mubwire ngo ye gutinya mwami mubwire ngo ye gutinya akwizere abone gutabarwa guturuka hera hawe kandi Imana ibyo ngivyo byose ngo uzabikorera kugira ngo natwe utabaye tumenye ngo kuri uwiteka ngaho Mana tuguhaye rugari turashaka kubona natwe imbaraga zawe atari uko tugushidikanyaho ariko natwe turashaka kubona gukomera kwawe imbaraga zawe twereka undi urenze uwo twamenye duhishura indi Imana irenze iyo twahishuriwe duhishurira ibikorwa ushobora gukora birenze ibyo twabonye ukoreye icyubahiro cy'izina ryawe ryera ushimwe uhabwa icyubahiro ubarindire mu buntu bwawe bwera kandi Imana igira neza ukomeze ukoze urutoki ku bintu ushaka gukemura mu buzima bwa buri muntu wese mu rugo rwa buri wese mu kazi mu mibereho mwami buri muntu ukoze urutoki ahantu ubona hakwiriye icyubahiro n'ikuzo ndabigushubije mu izina rya Yesu amen Imana iduhana umugisha bene data amasengesho meza turashimye Imana cyane kubwo ijambo ryayo no kuri Imana irimo kutubohora ngo se wakwemerera Imana ikakubohora reka dushime Imana rero komeza ugire imbaraga mu gusenga komeza ushyire umwete wo kwemerera Imana kukubohora komeza ushyireho uburyo bwo kurwanya guma muri aya masengesho kugira ngo Imana ikubohore kandi kubohorera umuryango Yesu abaho umugisha.